Mwiriwe, twongeye kubasuhuza mwebwe mudahwema gukurikirana ibiganiro by'Umuhigo TV. Nkusaba wowe utarakanda subscribe ko wayikanda, nawe wayikanze Imana niguha umugisha. Nje hano nje kubereka uburyo twareba amanota y'abanyeshuri bakoze ibizamini bya leta, yaba mu buryo bwa interinete cyangwa uburyo bwa message busanzwe. Ndagira ngo duhere mu buryo bwa interinete tudatinze. Mu buryo bwa interinete, icyo usabwa ni ukujya ahantu usearchingira ibintu, nk'iyo ukeneye kumenya meaning y'ikintu, ahantu ugisearchingira, yaba muri Google cyangwa se muri Google Chrome, birashoboka bitewe n'aho usearchingira. Njye kubera nkoresha Chrome, reka ariyo ninjiramo maze mubirebe. Uraza hano winjire muri Chrome, uraza uyiclickeho. Numara kwinjira muri Chrome, barakugeza ahantu hameze gutya. Uraza aha ngaho haclicke, ibi bintu biri mu bisibe. Numara kubisiba, ngiye kukubwira amagambo urandikamo mu Kinyarwanda, n'utari kubyo, n'utumva Icyongereza nawe abyumve. Urandikamo aya magambo ngiye kukubwira, arafatanya: H, T ebyiri na P, ushyireho utudomo tubiri, ushyireho uturongo tuberamye tubiri, muri kubibona? Wandike 41, 41, wandike akadomo. Nurangiza wandike 74, nanone akadomo. Nurangiza wandike 172, akadomo. Nurangiza wandike 64, ushyireho akarongo kaberamye kamwe. Nurangiza ukore search. Nurangiza ukore search, utegereze bibe birasearchinga, biraterwa na interinete ufite uburyo iri kugendamo, biraterwa na interinete yawe ufite uburyo iri kugendamo. Ndabona irimo igerageza kugenda ya. Nurangiza, urangije kwandikamo ari amagambo, urahita ugera ahangaha, urahita wandika hano barakubaza. Urabona hari aho bari kukwereka P6, senior 3, senior 6, TVET, TTC. Ahangaha biraterwa n'umunyeshuri wawe aho yiga cyangwa ugiye kurebera ishuri yigamo, umwaka yigamo. Reka wenda tuve ku rugero, tugiye kurebera uwiga umwaka wa gatatu. Uraza uclicke hariya handitse senior 3, uhaclicke. Urabona ko tuhaclickitse. Urangiza uza ahangaha handitse registration number. Numara kuza ahangaha handitse registration number, uraza uhaclicke gutya, wandikemo kode y'umunyeshuri, arayikubwira. Wenda mbaho urugero, twandikire udushakingire 0440605 ORC 021 2020, 2021, ariwo mwaka w'ibizami bakozeho. Si muri kubibona ko byanditse? Warangiza ukanda hano search, amanota ako kanya ahita aza ukayabona. Noneho mu buryo bwa SMS nabwo ntabwo bugoye cyane, ngira ngo nabwo butagoye. Kanze mbereke ukuntu nabwo tubikora. Uraza muri message zawe, uraza aho message zawe, aho message zawe ziba n'ubundi, aho wandikira message ya. Uraza wandike uwo ugiye koherereza. Urandika kode bari koherezaho ni 48, 48, 91. Nurangiza wandike niba yiga wenda mu wa gatandatu, uramanza P3, mumbabarire gatoya, P6, P na gatandatu, ukurikizaho kode arakubwira. N'abayiga mu wa gatatu, uramanza S na gatatu, ukurikizaho kode, ubundi uhita ukanda hano kohereza, ako kanya amanota barahita bayakohereza. Sawa rero, murakoze, mukande subscribe wowe utarayikanda, igihe ni iki ngiki, Imana ibarinde.